Ko nda nta muntu wari wahagera ra? Ninjye uje bwa mbere se? Ariko abayobozi b'ubu batumisha inama nk'ubu izi saha rero tugeze isanga ubu baba bakiri mu biki koko? Umwe niwe waje wenyine kandi inama ari iy'abantu batatu, bivuze ko umuyobozi ataraza. Bete man. Ni sawa bro. Amakuru se? Amakuru ntayo, twabuze umuyobozi. Ese nawe igihe waziye wabuze umuyobozi ra? We mbesire do coming, urabona umuyobozi se ari he cyangwa wamuzanye mu nkweto? Ako kantu uzanye ariko ntabwo ari sawa, ntabwo kari ngombwa pe. Njye se nazanye itagisi mu nkweto zanjye? Okay. Reka tumutegereze basi turebe kaza, ibyo ngibyo tubyihorere mushuti. Ese uyu muyobozi araza ryari koko? Ni agatsi ko umuntu amaje kurambirwa. Ye ko mamaze amasaha tusha. Ntacyo, ukadutegereze. Umunsi unakererwa ariko ubundi wagira iki ko ndi umuyobozi uvugaga shenyuka. Murandeba iki se? Nzaro ninde? Ese giti iyi niyo nama watubwira ngo tuzindukemo? Amasaha 8 umuntu akigutegereje yiriwe yicaye ahangaha. Mbwira nyoko sha, urabona naje gukina aha ngaha? Ubwo tugiye gutangira inama, mumbaze ikintu tugiye kwigaho uyu munsi. Ahubwo se ni iki? Kare kose mwakambajije gutya mwari kugira ngo muze muntura ibibazo, mwakambajije ikintu tugiye kwigaho. Witwicisha amatsiko mani, gira vuba, umuntu aba afite akazi agiye kwigiramo. Wamaze sha, wagira ngo nagure n'abana babiri nsize mu rugo, uzi ko baratungwa n'iki? Nanjye ngo nanjye ngiye mu kazi. Shawe turatisha abagore, natwe ejo twabashaka mani. Wongeye imbaraga zo kugira umugore nazi. Rero muri kano kagari kanjye umudugudu wonyine niwo useba nanjye shefu umudugudu, ndagira ngo umubwire nti Umbwire iki se kandi? Tuza sha, reka maze nsubire kuri wawe umutekano mvuge kuki umutekano wakunaniye. Ariko nta kuntu atagize gitifu. Atagize. Umudugudu wawe kuki habamo abantu b'abakene gusa, nta muntu muzima urimo? Ushinzwe iki umutekano ngo wowe nawe mudugudu? Reka ngusubireho, umudugudu wawe kugira ngo babe ari abakene bose. Guhera uyu munsi ndaje tubonane sha. Nese giti nzajya mbayobora njye no kubahingira? Ukunze wabikora, ariko ukaba umuntu w'intangarugero. Urabona mu gihugu cyose uyu mudugudu ni uw'ikenya. Rwose giti nawe watwumva. Mbumva iki? Ni gute umudugudu abantu babiri bananira? Muri abayobozi umutekano wo na mudugudu mumaze icyanga, ndabeguza ariko. You don't know. You don't know why it's going on. You don't know. You don't know why it's going on. Muri bazi iki mwabiyobozi mwe? Muri bicucu, muri bipfapfa, mwapfuye muhagaze. Kuki muza muri aho ngo mwicaye gusa? Wewe mudugudu, Karame muyobozi. Wowe mutekano. Karame muyobo. Buri muntu ngiye kuba inshingano. Umudugudu ugizwe n'ingo 200, buri muntu ajya gufata ingo 100 100, ubundi mwese mwazibanye mu bukene. Muyobozi, utabeshyaho ibyo bintu wabikora.